Wa mukobwa ndongeye ndamubonye we. Umva nkubwire sister, umva nkubwire. Ah, ko wari ugiye utanshuhuje koko? Murabo, ndashima Imana. Data we, ahwi, murakomeye iminsi myinshi. So wari unciyeho kuko nta no kunsuhuza pe. Ase kuba warabuze mayonezi iwanjye bivuze ko utananyuraho ngo unsuhuze? Nyine kubera ko ibyo nashakaga bitari bihari, nkaba bidahari. Umva rero, ikintu nifuza kuri njyewe, ndashaka ibintu byose waburiye hano nzajya mbirangura ku bwawe, ariko ntuzanshire. Okay, nta kibazo. Ni ukuri uzajya uza umpahire. Yego. Nta kintu na kimwe uzongera kubura guhera izi saha. Yego. Erega ibintu byose nanabikwegurira bikaba ibyawe, nta kibazo, nta mutima mubi. Wumva ko wabinyeguriye? Erega ndagukunda. Burya urya munsi nakubonye bwa mbere numvishe mvuye mu byanjye, ni ukuri kw'Imana, mbura uko mbigenza. Oya. Ni ukuri kose. None se sinakubwiye ko nubatse? Ariko urubatse, uriya mugabo noneho namenye amakuru ngo ntanabyara. Umuntu mumaranye imyaka ingahe irenze 4 atabyara? Waretse njye nkagutera impanga ebyiri, bitwaye iki? Oya, ariko buri gihe kizagera abyara. Oya, ibyo bintu ntabwo ari sawa. Njyewe ndagukunda, winjiye mu mutima wanjye, niyo nkureba rwose mba numva uri uwanjye, si byose mwana? Ni ukuri. Aracyari kare, ni ukuri ntabwo nahita muhemukira. Umutima wanjye warawutwaye, ni ukuri kw'Imana. Oya, ntabwo. Si ubwo wambabura ukamba hafi koko? Oya. Sérieux, njyewe rero buriya utagira ngo wenda ndacuruza gusa, ukagira ngo njyewe ubu ngubu mu kanya mfite umukozi ugiye kuza kunsigariraho. Njye nkora no ku Isango, nkora ibitaramo by'umuco nyarwanda ku Isango. Uzi gucuranga? Yewe, ngo nze gucura gusa se? Noneho uri umuhanzi? Eh, cakabogi hano gato nkwereke, cakabogi. Ndagukunda cyakora. Umva nanjye icyo nzi cyo ndakugwa inyuma. Gumaho gato gato. Oya oya, buretse gato, buretse gato, ndaje. Umva, naho ubundi wowe ntugire ikibazo, njye ndahari kabisa. Haguruka ducireho iyi ngiyi. Oya, wikwivuna, have we, hagarara njye nkukorere, wikwivuna, njye ndahari ku bwawe. Karirimba ngiye kukuririmbira basi kakugere ku mutima, sibyo se? Wanyeretse urukundo rurambuye, ni ukuri naranyuzwe pe. Nubwo ntacyo navuze, ibanga ni iry'ababiri. Gerageza urukomeze rugwize impuhwe, nicyo rubereyeho. Naruhari igicumbi mu mutima ugukunda, nta kizaruhungabanya. Uri mwiza, uri igitego mutarutwa. Uri mwiza, uri igitego mutarutwa. Ubwitonzi n'ubugwa neza nibyo bikuranga. Ijambo wambwiye turi twembi, humura ndakumva pe. Byanteye icyizere gitubutse, simvuze ndacecetse, ariko izere ko turi kumwe kandi tuzahorana. Izere ko amahoro n'amakuba ibyo tuzabifatanya. Erega njye nagucurangira wowe bukarinda bunira, ni ukuri kw'Imana. Ndi kwihuta, ndagiye, ntabwo iyo miziki yawe yandangaza bigatuma ntiga. Basi nkora iki koko? Nta na kimwe wakora ngo uhindure umwanzuro nafashe mbere. Uri sérieux? Wagiye ureka ibintu by'ubundi munsi. Uzajya uhora uri gacupa uri gacupa ubundi wagabanyije. Ibyo ni ibiki bigutwaye iki? Ntusengerera. Ugomba kuzinywera igihe kubera ko ufite amafaranga yo kuzinywa. None se uba ukwirirwa urwana nibyo bizakugukijije kangahe? Biriya byiriya mbwa nari nagurije amafaranga yarangiza ugashaka kumwigarura. Namubwiye ngo mba umugabo n'urya utwo akarya n'utw'abandi we. Ubwo si ibyo ngibyo urimo kwivugisha ugira ngo bakujyanye muri mageragere wabivuga? Bande se? Nta leta ihari se? Nyine leta irahari ariko leta iraza ikabanza ikamenya igafata ibimenyetso. Niba ugiye gukubita umuntu icupa hariya kwa Nubu. Nagombaga kuninubukubita. Hariya ni wari uri mukubita. Ubwo habaye hangana. Ariko ngiye gukubita umuntu ndabanza nkamubaza nimba ari nikofe ngiye kurekura nkamubaza ese ufite mituweli, nasanga nta mituweli nkakubita urushyi. Nuko bigenda. Umva reka nkubwire. Uragira ngo uzabyice uzabyije bakujyane tutarazikora. Mwana mbwira icyo waje. Gahunda ngiye mfite ni yayindi yo kugira ngo umugire, sibyo? Ngiye gufata gahunda yo gushaka wa mukobwa kugira ngo umbwire gahunda niba uzantwerera ubu noneho nanzuye. Basi reka nkwe indirimbo imwe yonyine basi kugere ku mutima ariko ugende wayumvisha. Ubwo se ntabwo uri kunkerereza? Ntabwo nkukerereza. Ngo utari bunkerereze nta kibazo. Tera agatebe undeba gutya, tera agatebe hano nkwereke. Ntabwo mana nyagasani we ndakakuririmba ni izina ry'Imana. Mana uko kuragiye. Ngwino soso wanjye enda ngwino marirungu rukundo rwanjye ngwino ngwe mu gituza ngwino soso mwiza enda ngwino marirungu igira ino maze numva unyegereye igira ino maze numva unyegereye ngwino soso wanjye enda ngwino marirungu iyo umugoroba uje disi soso ndakwifuza nkareba hakurya no aho iwanyu bari batuye nkaguhamagara disi soso wanjye ku mutima. Nuko utazi ibibazo nikoreye ubu tuvugana. Njye n'umugore do tugiye kugira gutya mbese nk'umusaraba cyangwa wowe na madamu wawe ni ugucana nanjye ngacana yaba acutse hano ngaca sase ni wowe uzahafata neza ubwo nagenda uzasigara he? Ese byagenze bite? Uzasigara mu nzu yanjye. None se ubwo uzasigara witwa ariko umuntu nimba umuntu arimo kumbwira ku izina ry'Imana ngo nimbyara undi mwana none aha ngaha ngo muri uno mwaka kandi uno mwaka urabona ahantu ugeze urambwira ngo njye kugira ngo usenye umwana si umugabo wemeye ukabyara abana batatu bakunanira kubarera. Umuntu ufite inzu udakodesha ufite umuryango ukodesha abana bakunaniza. Buriya baravuga ngo nujya kubyara cyangwa ugiye guhinga banza urebe ahantu umurima ugiye guhinga nimba uzera izo mbuto ugiye guteramo, sibyo? Noneho za mbuto zizabura ifumbire zizabaho gute? Zizuma nyine. Icya mbere nafashe nareze muri umunawe kuva mu mwaka wa mbere kugeza ageze mu ntuza muri segonderi ibyo bivaho. Madamu wawe nuriya muhungu wabonaga abyuka ajya ntabwo ari mukuru ari murumuna wawe kiriya gifite amatama manini uriya ni gutya nawe ubona ko yaramukurikije. Ndakubwiye ngo ibyo byose nabyikoreye n'abana banjye ndabarera nawe reba ukuntu yaje angana n'uburyo asigaye angana. Yaje ari uruzinga rw'imirongo 15 ariko ufatira none se reka reka buriya wowe ufite n'amahirwe. Igira ino maze numva unyegereye igira ino maze numva unyegereye ngwino soso wanjye. Enda ngwino marirungu, Ndaje, ndagukunda. Ngwino soso wanjye, enda ngwino marirungu. Soso wanjye rwose, ni ukuri, nureba, ni ukuri kw'Imana, umutima wanjye warawutwaye pe. Si ubu koko wamburana iki koko? Naho ubundi saruko, ubundi ni ubusinzi bwawe mwana. Ubundi gute wakwanga kubyarana n'umugore wawe? Nakwanga kubyara, nzamenya akamaro ko kubyara. Umwana arashimisha iyo umubona akenya, agira gutya, umwana araryoha, kandi umwana ni umuryango. Ariko reka mubwize ukuri, uriya mugore arimo kunaniza ngo nimbyara uyu mwana wa gatatu, ngo kandi arashaka umukobwa, natamubona ubwo se nirongera akabyara umuhungu. Ebana rwose ndishimye, ubu uri uw'agaciro nanjye, niyo mpamvu nzakuba hafi iteka n'iteka, ni ukuri kw'Imana. Ni ukuri. Si byo se? Ariko buriya ntabwo, kubera ko wanyeretse urukundo kandi nkabona ko urukundo rwawe rushobora kuba ari urukundo nyarwo, reka nkwemerere nkugire uwa kabiri ku mugabo wanjye, kuko umugabo wanjye aho urukundo rwa mbere, uri uwa kabiri. Ntabwo nshaka kuba uwa kabiri, ndashaka kuba uwa mbere kuri iyi si imbere yawe, kuko uri mwiza, ntacyo nkushinja. Njye ndashaka ko umbera byose kuri njye. Nta kibazo, n'ubundi nabikwemereye. Ariko urumva ko bizagorana. We ntakugorana, imitungo yanjye yose ni iyawe, hano ni iwanjye, ntugire ikibazo, mfite dépôt nzayigushyiramo. Kariya kagabo kihorere kagende bana, kajyane n'ibyako. Nkareke burundu? Oya, kareke, kareke, ni njye ugomba kugutsindira, kihorere. Kuba ategereje kugira ngo tuzongere kubyara. None se uwo mwaka wowe uraba urarahe, uraba ugiye? Ahubwo naketse yuko ashobora kuba afite indi nda. Aha akaba ashaka kugira ngo ayikugereke, hari undi wayimugize, ariko siko ari byo. Icyo kintu nagitekereje, ndavuga nti uretse gato, itariki sinyizi, ukwezi sinkuzi se. Siko byaba ari byo. Ni gute yaba aguha igihe cyo kubyara wowe Cyo kubyara sha. ugena igihe cyo gutera Kandi inda? noneho akambwira ngo paka ngo muri ino minsi, muri uku umwaka, ntabwo urabura amezi angahe, ngo paka n'umwaka. 2. Kandi wa mugani umubyibuho uhora wiyongereje. Ay, ay, ay. Wabonye ukuntu asigaye angana? Reka rero ninywere byeri. Uri uw'agaciro kuri njye, ntabwo nzigera nkubabaza. Nawe ubundi kiriya gisaza rwose ukihorere, njyewe nzagukunda mpaka kugeza ku iherezo ry'ubuzima. Ngaho reka ngende, ndi kwihuta. None se ku isi wikanga kandi kukugwamo? Ntabwo nikanze, ndi kwihuta, njya gerega wankerereje. Mukerereje gute Ndi se? kwihuta, ndagiye. Okay, sawa rero, hagarara hano gatoya nkuhe amafaranga, urumva? Ugende ugura imyenda n'inkweto, ngiye kukohereza 500,000, nawe kariya gasaza ukihorere bana. Nta kibazo. Siko bimeze? Kangahe? 0 2 8 8. Yego. 48. Yego. 0 6. Yego. 24. 24. Yego. Rero reka Izina ngende. ni Soso? Yego. Sawa. Reka ngende, ubwo tuzasubira. Yakugezeho, eh. Sawa, bye. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Yego, nawe ugire amahoro. Yego, ugende amahoro. Soso, Ndakumva. bimeze gute? Ni sawa. Ni sawa? Ni sawa? Yego, ni sawa. Ariko Soso, usigaye undutisha bari abahungu. Oya, ntabwo namukurutisha, urabizi kuva na kera Sanze wowe muri mu turi biki? inshuti. Sanze uri mu biki? Nta Ubonye uri kintu mu biki? Nta kintu nari ndi gukora. Ariko Ni uko Soso, nari kuki mpaciye ukomeje? gusa kuko Ejo bundi ntiwambeshye ngo ufite umugabo. Yego, mfite Siko umugabo. wambeshye? Ntabwo nakubeshye, ibyo Wari uri nakubwiye mu ni biki ukuri. n'irasoresore icururiza iruhande rwawe? Oya, hano nuko ari ikintu nari ngiye kurebayo, nkomeje ngiye. None se ubonye mati? Wowe ufite ibibazo wowe. Ninywebye. Izina rye. None se ubundi ubu ahubwo bizatuma wiyahuza inzoga nawe upfa. Basi ko najyaga mbona wisuka inzoga nkaberwa, siko ari ibibazo? Ni ibibazo birenze ukwe muri ubu. Uraza kunteka umbwira ngo umukobwa ngo bike n'ibiki. Njyewe natwe twashatse turimo twashatse, ariko ibaza umuntu ugutegeka ngo byara umukobwa, byara umukobwa. Ariko se gutegeka kubyara umukobwa, uri Imana wowe? Urigenera, ugenera ubyara se? Nuko Mba mbona ugenda wa mugani uri ikinyabibazo nkaberwa ubyara. Uzi ko none se wowe ugenera igitsina ubyara? Wahora n'iki ko biriya bibazo ari uko bizaza kandi ukazasanga ari ikibazo? Cyakora uri imfizi nawe, nabonye yarakubise mubyara babiri, wasanga umubyara umuhungu n'umukobwa ushyizemo. Ah, kimwe n'uko nabyara abandi bahungu babiri. Waba ubizi. Ugasanga none ahita Bane. aniga yanigira mu bitaro. Eh, Solange. Uriya musore se mwavugana guki buriya? Uriya musore nyine yari kundangamo amafaranga agiye kugura imyenda, amafaranga yo kubanza kwiga. Ikigaragara ukunda gukundana n'abasore baciriritse kandi guhera mu cyaro nkubuza nkubuza. Oya, ariko urabizi ko Ubundi se njyewe yari ari kuguha angahe, ko numvise ngo yari ari kuguha amafaranga? Ampaye amafaranga 500,000. 500,000? Ayo se ni amafaranga? Fata miliyoni ugende ushoppinge. Oya, icyo uzi. Miliyoni? Miliyoni. Cyangwa akamushyirireho ebyiri, ugenda ushoppinge, njyewe nta muntu. Ebyiri zose, Ken? Eh. Ako se Ken, waretse kwigora ko? Reka njye nabonye amafaranga. Reka Njyewe kwigora. nabonye amafaranga, kandi kuva na kera nakwitaga. Waretse kwigora. Shyiramo nomero nkwereke njyewe. Soso, izina ni iry'umuntu. Mushyireho miliyoni 2. Urakoze. Nzongera kukubonana n'ubusore budashinga. Soso, urabizi. Yego. Kazaga umuntu waraye. Yego. Kandi ikindi, kariya kagabo kawe wambwiye, ubundi twakishe kakava mu nzira, ukaza tukibanira. Ken, koko ndiyicira umugabo? Tukakurya sumo yapanyaga. Icyo nashatse kukubwira njyewe, ndagira ngo nkubwire, nubona akomeje kukurembya, sibyo, uve mu rugo wigendere, ujye ahandi, tubone ukuntu tunakurikirana umushinga wacu, kuko nujya muri ibyo na wa mushinga urahagarara. Ahubwo abizanye neza. Sibyo? Numva se abizanye neza, ntaramugira perezidente. Kandi ni perezidante, ni perezidente. Ukuntu wavanga azabe perezida w'isoko. Ubu iyo mushwana ryaramaze kuzura. Urakoze ahubwo kunyungura icyo Abe gitekerezo. narabikubwiye. Humura, humura, humura. Ubundi uri umunyabibazo, ibibazo byarakwiye. Zihorere. Ubwo se ko mbona ivide ryavaga, babwira banzanira akandi. Reka neza rero, nishaka zizambuke. Rijyane. Batagira ngo hari icyo bampayemo, babwire ko ryavaga. Soso, amafaranga wabonye bagezeho utumiliyoni 2, genda ushoppinga buri kimwe cyose. Urakoze, ni ukuri urakoze. Waba we. Rega ngenda Kuva na kera gukunda. twahoze turi inshuti. Rega kuva na kera ngenda gukunda. Urakoze cyane. Si ubu ni iki nazaguha? Nta na kimwe. Ese ubu ni iki nazaguha, Soso? Ntacyo nakuburanye kuva na Njyewe buriya kera. n'ejo bundi bushaka n'uyu munsi nahita nkutumiriza imodoka Dubai. Imodoka kandi? Aka kanya. Ntabwo ibyo bintu Rega njye ndi nabaye. umukire, ibi byose ni ibyanjye. Njye nabonye amafaranga kandi urabona. Urabizi nyine, naguherukaga kera nyine utaragafata, ariko ubu waragafashe. Gusa ndishimye cyane, ndumva nezerewe, mbese sinabona ukuntu mbikubwira. Soso. Ndakunda. Ni ukureba ukuntu kari akagabo twagakura mu nzira rwose, ukaza ukaba umugore wanjye. Yewe, ufite umukire, ufite amafaranga, ese wowe n'ubu ubibona? Kenny, reka ngende, ibyo bintu tuzabivuganaho neza twitonze, sibyo? Eh. Ngaho reka ngo mbe ngiye. Ni uko se ugenda? Ngaho basi, ntacyo, reka ngusezere. Twahoze turi inshuti. Bye. Ni wowe. Imana ikurinde. Kandi ndagukunda. Sibyo? Eh. Komeze dukundane nka kera uko byaba. Ntuzongere kumbabaza sha. Umva, ubu ngubu plan B zigiye kuza. Ubu uriya mukobwa, miliyoni zanjye 2 muhaye, ngomba kuzigaruza.